y'urwanda avuga ati se yagushyize intoki mu gitsina gute. Umukozi wo mu rugo uri mu murenge wa Nyamabuye mu karere ka Muhanga mu kagari ka Remera mu mududu wa Kinyenkanda niwe abaturage bavuga ko yababwiye ko hari ibintu bimuza mu ntekerezo bikamutegeka gukora ku myanya y'ibanga y'abana. Ni nyuma yaho bamufashe bamushinja ko yasambanyije akoresheje urutoki umwana baturanye w'umukobwa w'imyaka 6 ndetse akagaragara n'undi mwana w'imyaka 10 uvuga ko ibyo bintu uwo muhungu amaze igihe abimukorera nawe. Bimubaho nyine ngo ibyo ngibyo byo gufata abana ngo bimubaho ngo iyo yagiye iwabo ngo iyo yavuye niko yaravuze. Yagiye iwabo nyine ngo abayumva ngo yafata abana kandi muri iryo joro yaravuye iwabo avuye gutabara. Yaraje nkoramo imyenda arangije akiramo intoki. Ubwo nyine turi kuvuga ikibazo cyabaye hahise haboneka undi mwana w'umuturanyi aravuga ati ibyo bintu bakoreye nanjye yajyaga binkorera amaze kubinkorera zirenze ebyiri. Turi gukeka ko hashobora kuba hari n'abandi bana wenda ko bari bagiye ku mashuri ababyeyi nyine bari kuganiriza abana ngo barebe uko bimeze. Aba baturage bavuga ko uwo musore bamushyikirije inzego z'ibanze hari umwana w'imyaka 6 uri kuvuga ko uwo musore amukoze mu myanya y'ibanga hanyuma umwana arira ngo ari kuva amaraso. Ejo nabonye umwana asohoka hano arira ninjira mu rugo ngarutse nsanga mama we aramufite yamujyanye ku mukecuru hano haruguru avuga ko umwana we arimo kuva amaraso mu gitsina. Umukecuru aramurebera aramubwira ati dore nibyo arimo kuva mu gitsina avuga yuko ngo ari wamukojejemo intoki. Hari umwana umwe bavuze ko icyo gihari iki kibazo gihari ngo nawe ashobora kuba yaramukinishije dutegereje igisubizo cyo kwa muganga ngo turebe niba ari byo. Abagiye yanwe kwa muganga ni bangahe? Ni babiri. Uwo musore Tvina Redowanu ntabwo byabashije kumubona. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyamabuye mu karere ka Muhanga Nshimiyimana Jean Claude yabwiye ibi bitangazamakuru ko inzego z'ibanze zahise zimushyikiriza urwego rushinzwe ubugenzacyaha RIB. Mu butumwa yandikiye ibi bitangazamakuru kuri WhatsApp yagize ati byabaye kuwa 29 ukwezi kwa kabiri 2024 umusore ukekwaho imyaka 20 arakekwaho gusambanya umwana w'imyaka 6. Yongeyeho ati uyu mwana niwe watanze amakuru avuga ko uriya muhungu yabikoze akoresheje intoki akanamukomeretsa nyuma yo kubibwira ababyeyi be nabo barabitumenyesheje twihutira gufata uriya musore. Twamushyikirije RIB station ya Nyamabuye umwana nawe yajyanywe ku Isange One Stop Center ikabwaye. Uwo musore wakoraga akazi ko mu rugo mu karere ka Muhanga mu murenge wa Nyamabuye mu kagari ka Remera. Tvina Redowanu byirinze gutangaza amazina ye ibyo ari gushinjwa byo gusambanya abana akoresheje intoki. Ibiri mu bigize icyaha gishobora guhanishwa igihano cy'igifungo cya burundu. Itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange mu ngingo y'ijana na 33 hateganya ko gushyira urugingo urwo ari rwo rwose rw'umubiri w'umuntu mu gitsina cyangwa mu kibuno cy'umwana nabyo ari icyaha cyo gusambanya umwana. Ubikoze iyo abihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 20 ariko kitarenze imyaka 25 iyo abikoreye umwana uri munsi y'imyaka 14. Igihano kiba igifungo cya burundu kidashobora kugabanywa kubera impamvu nyoroshya cyaha. Daniel Dushimumuremyi, TV1 mu karere.